Kristo bavandimwe Kristo Yesu akuzwe. Uyu munsi turi kuwa kane itariki 26 Nzeri 2024 icyumweru cya 25 gisanzwe umwaka wa liturujiya B. Abatagatifu twizihiza uyu munsi ni mutagatifu Antoine Daniel, mutagatifu Comme et Damier. Isomo rya mbere ni isomo ryo mu gitabo cy'umubwiriza umutwe wa mbere umurongo wa kabiri kugera ku murongo wa 11, naho Zaburi ni Zaburi ya 90 udukubo 89. Ivanjiri ni Ivanjiri ya Mutagatifu Luka umutwe wa 9 umurongo wa 7 kugera ku murongo wa 9. Bavandimwe, ni mucyo dutega amatwi ijambo ry'Imana. Isomo ryo mu gitabo cy'umubwiriza. Koheleti yaravugaga ati, ibintu ni ubusa, n'ubusa busa koko, byose n'ubusa. Ni iyihe nyungu umuntu akura mu miruho yose imushengura kuri iyi si? Igisekuru kirahita ikindi kigataha, nyamara isi yo ikomeza kubaho. Izuba rirarasa nyuma rikarenga, maze rikihutira gusubira aho rizongera kurasira. Umuyaga uhuhira mu majyepfo ugahindukirira mu majyaruguru, nyuma ukazenga ukazenguruka, amaherezo ugakomeza inzira yawo. Inzuzi zose zisuka mu nyanja, ariko inyanja ntiyuzura, nyamara nazo ntizihwema kujya iyo zijya. Ibintu byose ugasanga birarambiranye ku buryo umuntu atabona uko abivuga. Nyamara ariko ijisho ntirihaga kubireba, n'ugutwi ntikubwira ntiguhwema kubyumva. Ibyahozeho nibyo bizakomeza kubaho, ibyakozwe nibyo bizakomeza gukorwa, ugasanga nta kintu gishya cyaduka ku isi. Hari ubwo haba ikintu bakavuga ngo dore kiriya ni gishya, burya nacyo kiba cyarabayeho mu binyejana byashize, gusa nta rwibutso rw'ibya kera dusigarana, nk'uko n'iby'ubu ntarwo bisiga inyuma. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ubuzima
ubuzima bwa muntu bukoraho nk'ibitotsi bishira mu gitondo cy'icyatsi mu gitondo kirarabya ururabyo rugatoha nimugoroba rukarabirana rugahunguka Nyagasani watubereye ikiramiro kuva mu gisekuruza ujya mu kindi ubu twumvishe ko iminsi yacu ibaze bityo tuzagira umutima ushishoza uhoraho tugarukire uzaturakarira na ryari babarira abagaragu bawe nyagasani watube kugira ngo duhimarwe iminsi yose y'ubugingo bwacu nyagasani Imana yacu utugaragariza ubugwaneza bwawe ukomeza imirimo y'amaboko yacu kandi uyihe kugira akamaro karambye Nyagasani watubere ikiramiro kuva mu gisekuruza ujya mu kibindi Hallelujah, hallelujah.
magambo yo mu ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na mutagatifu Luka abikoza nyagasani. Muri icyo gihe Herodi umutware w'intara ya Galileya yumva ibyabaye byose biramushobera, kuko bamwe bavugaga bati ni Yohani wazutse, abandi ngo ni Eliya wagarutse, naho abandi ngo ni umwe mu bahanuzi ba kera wazutse. Ariko Herodi akavuga ati Yohani njyewe namucishije umutwe, none se uwo muntu numva bavugaho ibyo yaba nde? Asigara ashaka uko yamubona. Iyo ni ivanjiri ntagatifu.